Suraga, buri gihe cyose kuva mu ijambo ryawe uhereye kuri Adamu wamusuraga mu mafia ni Musa ugere kuri Eliya na urabikora natwe uhora ubikora none ngwino ukomeze ubikora muri bibyera ririmbye ngo kwerukanaga kera nyamara dusubiye kubonana dufite byinshi aravuga ngo mana dutabaraga mu minsi ya kera none uyu mugoroba umuntu wese uri hano ukubako kuwawe ubwiza bwawe ijambo rihindure ijambo rikingure ijambo ritanga ubwenge ijambo rikize ijambo rizamure ijambo rihindura amateka tabari twe ari wowe ugaragara mu izina rya Kristo amen batanze nitwa Matayo tamahise mfite umudamu umwe n'abana barindwi ntacyo nshinje Imana hanyuma tuye Uganda ndi umushumba w'itorero ryitwa Holy Spirit Fire Church ndabishimiye kandi cyane turaganira kuri topic ivuga ngo icyo ukora nicyo kivuga iyo niyo topic kazi unayofanya ndiyo inaongea turambure bibiliya umuntu uzi gusoma neza n'ibitabo bibiri byakozwe n'intumwa ibice ni bine 13 nuko 14 ibyakozwe n'intumwa ibice bine umurongo wa 13 n'uwa 14 hanyuma turasoma ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana ibice ni 9 n'umurongo wa 4 hari umuntu wabonye ngo yihute ko muriro watse ubutumwa bwiza ko bwanditswe matendo ya mitume reka kwicara somo uhagaze ibyakozwe n'intumwa igice cya 4 umurongo wa 13 yego haravuga ngo babonye ubushizi bw'amanga bwa Petero na Yohana icyo ni cyambere kandi bamenya ko ari abaswa icyo ni cyakabiri bamenya ko ari abaswa baratangara ni cya gatatu maze bibuka ko cya kane bibuka ko babanaga na Yesu icyo ni cya kane mu gikomereho cyane 14 yego kandi babonye uwo muntu icya gatanu babonye uwo muntu ahagararanye nabo wakizindwara ahagararanye na ba Petro yego babura icyo bamusubiza babura icyo babasubiza 15 rekera aho ngaho nta 15 ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana ibice 9 n'umurongo wa 4 wonyine baganirira ijambo ry'Imana nahawe muri iki kinyeja teviza skipe pase injili ya Yohana 9 mlango wa 4 bwana harakisha nikomboe muda wangu kandi ubwo hari umunsi icyenda n'umurongo wa 4 sukuma kwiriye gukora imirimo yo watumye akiri kumanywa bugiye kwira umuntu atakibasha gukora sukuma hasubiremo kwiriye gukora imirimo yo watumye akiri kumanywa kwiriye gukora imirimo yo watumye akiri kumanywa bugiye kwira n'igi umuntu atakibasha gukora kumera ijambo ry'Imana amashimwe
sawa na kisima safi chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukao ndani yangu. Nziza na yoni nziza katanga haleluya buke chaga tatu ni mwezi marishuma yoni haleluya no kugira ngo isi tizavuga wewe arikisi zavuga imirimo ukora mbere yo kuba wewe ijuru ryakoze igikorwa nimburangaye ijuru nisi ntacyo se cyagufinansa ariko utarangaye ukagira icyo ukora ijuru rizafinansa wowe kandi si finanse wewe. Bisubiyemo ijuru ryakoze igikorwa kuri wewe isi ntireba wewe ireba
icyo ukora kugira ngo ijuru rigufinanse nuko ugomba gukora hanyuma ijuru rigakora ku bantu bagafinansa wewe ukora utarangara dunia ni itapita kwenye jifetu mbinguni safari yetu imepamba moto nimusamule chane isamule bikaza byawe birimo ubutunzi bukomeye nimuvuge ngo haleluya nimunuve rero mu magambo na Yesuri munteka amatwi cyane kandi ngiye kurangiza sikipe pase ba Petero bari benshi mu gihe cya Yesu ariko Petero umwe niwo Yesuri ba munyakuri ni benshi mu Rwanda na ba musoni benshi muri Afurika ariko ndimo kusenga Imana ngo muco umwe cyangwa se munyakuri umwe Yesuri ko mu gihe cye atangire gukora Imana ikunda abakora Imana igendana n'abakora isi ikunda abakora isi igendana n'abakora igihe cyose utazakora ntabwo uzagira inshuti ikomeye tega amatwi twasomye amagambo y'Imana hano mu byakozwe n'intumwa hari ibintu bitamunemerere mbivuge icyambere ngo bamaze kubona ubushizi bw'amanga bobona ubushize bw'amanga ku muntu udakora bobona ubushize bw'amanga ku muntu utamenye igihe abo ni bana n'abatambyi ba Yerusalemu na government ya Yerusalemu babona ba Petero ngo ikintu cya mbere ubushize bw'amanga ugomba kuririmba n'ubushize bw'amanga ugasirimba ufite ubushize bw'amanga ukaririmba kora ufite ubushize bw'amanga ugateka amandazi ufite ubushize bw'amanga ugateka za chapati ufite ubushize bw'amanga murabyumva se iyo abanyakenya bari kubyumva n'abanyamerika barabyumva buriya nimusamura ibiganza nimuvuge ngo haleluya icyakabiri ndagaruka ku bushize bw'amanga mvuge ibintu bine aho Petero yabaye yagaragaje ubushize bw'amanga ni naho ndangiriza icyakabiri ngo bamenya kuko bari abaswa komaki umuntu wabona afite ubushizi bw'amanga ariko bakagaruka ngo babona ko ari iki ari abaswa habajije ubushizi bw'amanga haje kandi umuswa none se umuswa yagira icyo akora soma bibiliya habajije ubushizi bw'iki bwa ariko abatepe barongeye baramanutse ngo bamenye kuko ari iki ari abaswa tangarije umuntu uranga n'abantu babona ukumeze ariko ijuru ko riratekereza ngo ribone icyo ugomba gukora kugira ngo rigere gute rigufinanse ibyo uhaye ukora n'ibyo bigomba kuvuga muri iki gihe nudakora ntabivuga hapa nina kupa elimu hapa kabisa dada harakisha moto imewaka mama ni mazima ndicho hero tangi haleluya kila mfuge mkama haleluya haleluya babonye ubushizi bw'amanga baramanutse kandi ngo bamenye kuko ari abaswa n'abantu babona kurunzwa ariko nubwo icyo ukora isi izagukurikira impamvu isi itaragukurikira haijalishi waliyosema kwako haijalishi mapito yako usiangalie historia yako tu Katanga haleluya. Non disibili. Haleluya! Haitalishi waliosema kwa We'll be right back.
abashizi bamwe ariko ngo babona kandi uso isi kagiza avuga gukomera kwawe itarabona ibikorwa bahungu bari hano bakobwa bari hano icyo ukora nico abantu baza vuga nudakora ntibaza vuga bishobora ari kuba ari byiza bakavuga ariko bibi bakavuga wewe songa mbere fata neno alilosema kwa mukirisa umumbarize mwese uri mu gukora iki kurakora cyangwa urishaye munda mukirisa muzehura kurakora muzehe cyangwa urishaye urameze ko abanyafurika bafite uburwayi ubundi ubutunzi buri muri afurika uhereye ku byatsi bidukikije biri mu gisubizo cyawe nuko gusa utarayishuri ngo wagize intege nkeya zo gutekereza bituma isi itagushaka ariko ndi waje ku isi kubera impanuka waje ku isi kugira ngo ugire icyo ugerera mpamvu isi yahigira kirisi ni ukubera wowe ntiwabikora mu gihe cyawe no gukoresha ibitekerezo imana yandumye ngo ugende ubwire abanaziri n'abatuye ku isi ngo bamenye igihe cyabo cyo gukora ni iki ngiki kugira ngo imirimo yabo igere gute ivuge icya gatatu nimaze mani cyubahiro ngo baze kureba ngo bamenya kuko ngo bagendanye n'umugabo witwa Yesu ushobora kubura ubushizi bw'amanga ukaba incyoza ariko utagendana nande okay sasa umbarizo w'umwicaranye umubwira se kurakora iki kuragendana nande urange igisirimba sa igisirimba buke Ubrangara
uburaka uburaka subizamo Irongo itatu n'umunani irangiye Yesu aranyura aramubona aramubwira ati haguruka wikorera uburi irongo itatu tangaso aramubwira haguruka Sikibi baso Nimu samu ya Hallelujah, hallelujah Sama, hey Mere Karin Mirongu itatu numunani Mira Yesue Aramugiro Aguruka Sikibi baso Yawe Sikibi baso Nimu samu nda mukirize numara umwicaze umumbwirire ngo wirinde umudayimoni wo kurangara pasa hengengenge hayilanga sanga helwanye la some la rideza pa abakinyi ehe bamenya bazi gukubita kufura bakamenya nabazi gukubita kurenate bakamenya abakina defense na milie na babite barutaza iyo munda geze kucha ko tabgagirate tabgaranga nimumva mabwire imana dushize kwise kugira ngo utaba baranga hari ibikorwa byinshi bikeneye wewe utuye mu murenge no mu karere ka Gasabo imana ikeneye kuko hari byugomba gukiza muri Afrika Haribje mani gomba gukisa wewe ukisa so nutabikisa abari munda ntibaraza ikini gihe cawe kalendriye y'Imana ni wewe yahaye ngiye kurangiza vuga ikindu ndangiza basengere kugira ngo mbareke bibiri irambwira ngo tibaranga ngo basanga umutipe wari umaze imyaka mirongo ine ari ku rusengero rwitwa Petelo na Yohana Walikwenda uko kwenye iana Petelo Binjira mumibari Babo na antre Yaba yengi Sorti Yaba yengi Ubundi muri business Sorti tigomba kuwanishi antre ni gomba kubanisha so umuntu maze kubaka wese uzozuba makini sana umudamu ndakugira ngo mukomeze musore kukwejo umugishuzuza rimwe tuzuza kabiri icu hayo ukora nimba ari umufuka wa makara uzureba n'amaso yombi ni wakira ba customer ubabwire mu kinyarwanda nimba uzi ni kigando kitekemo naye kare ba customer barundi amandagano we gari tugira ikibazo n'imbuzi n'icyongereza gikubitagureho numenya n'isindi gikubitagureho gusa ikibazo sivugo ikibazo no kubura iki entre abagabo barayishurirwa mu mitekereze n'umuka wera arabafasha ngo babona ku rusengero umutipe yamaze amaturo baramubwira ngo twebwe ntidufite ifeza n'izahabu ariko icyo tufite turakiguha umva ubwenge bwa Petero Petero ni uwarushinzwe operation yo gukora ibyifuzo Yohana yarashinzwe kuwishurirwa ubwami bw'Imana no gutanga uruhimbi rw'umwami noneho
Petro hageze aravuga ngo iyi ni kufura yaje. Yohana azahishuriwe ibyahishuriwe no kuganira amakuru y'ubwami. Nindangara hano Petro shidirinjiye. Krize yinjiye mu rusengero. Ndagira ngo kubaze. Ntiwinjije krize wanyu. Wa musore we. Nta krize winjije ku buzima bwawe. Tubanze tureke igihugu. Tubanze tureke akarere. Tureke n'umudugudu. Tureke n'akagari. Ku buzima bwawe ntiwinjije krize. Mbwira umuntu wize. Un diplôme. Un licencié. Gradua. Fite masters. Ari kuracyari mu buzima. Bwo kuvuga ngo uricyari ndi wakora. Sikura tekereza gute. Iyo gushize ku isi. Irashaka ko ubuzima bwawe. Haba umusaruro. Aba muvukana. Baje bafite apeti nyinshi. Nta n'umwe udafite umuvuduko wo kurya. Ko barakureba wewe. Ko niwe wavutse mbere. None ndugu yangu. Ijuru ryanzumye ngo kubwire ngo reka kurangara. Petero ngakoresha kitu kinetwa hekima. Aravuga ngo ibyo dufite. Kandi bari kumwe na Yohana. Ntiyavuga ngo ibyo mfite. Ibyo dufite. Ibyo dufite. Ni ukuvuga ngo nta muntu ubuziri, buzira umuntu. Nta ukomera adafite umu. Komese utuzakora business ngo wigurire abafite za supermarket bose hano n'abafite za kioske bose bakeneye abantu mbere yuko ubona abantu ugomba kuba umuntu utekereza ukamenya ubuzima aho uvuye nahuri hanyuma nturangare ukagira ico ukora abantu ndi bazagana wewe ubwo uri muremure abantu bazangana bazagana igikorwa ukora te elare tete tope Salibre des efforts. On va y assouquer tous. Yes, ça va m'en couler. Y'a qu'on croit les mirimons. Les mondes, y'a mon cabo y'a soukoumba, okuna neges. Y'a soi y'a vugi. Y'a soi y'a vugi. C'est casse qu'on m'y a gouan, ou tout gagne. Y'a sa kavan couler y'a goukou. Quand y'a vu y'a moujou. Mouri déclaré y'a yesu. Amaza kurangiza kas. Yohanis choumina karinum rongwakatan. Y'a bgi yiman, angongaru rabgabgi zanari fite, isitarari. Nta muntu uzutakira umushahara atarakora. Nimuve mu bunebwe, nimuve mu gusinzira, nimuve kuri za WhatsApp. Nimuve mu bunebwe. Hey, let's go. Elande neza ki. Wangalando mekilari de salarié. Arukosa mamodoka murabishoboye. Ari uguteka tumva ko wasese. Unasikia? Gukomera kwa Joseph n'ibindi bitatu. Ni muhezi mari cyubaka. Sama hey! Icambere no kumenya guceceka. Jucekera ku murimo wawe. Ureka bavuga bavuge. Iki sigye cyo kuvuga. Ni mureke ibikorwa bivuga. Aho kuvuga ngo wiri kuvuga reka kuvuga kugabanya umuntu nazoza kuvugisha yizimye kure ku murongo naza kukubaza siko bari kwakuye ku murongo umubwiye ngo ndi mukazi habe nabazosha mu ijuru bibiri bavuga ngo udakora ndakagira gute bibiri kavuga ngo ubwami bw'Imana buraharanirwa intware zizabugisha mwike none urashaka ngo usinzire bibiri bavuga ngo jo wiga ku kimonyo ngo kigera gute kirahunika tekereza abantu bize ikimonyo kiturushe Vizuri na ujue linalokupasa shetani anakutamani tumia ya Mama Macho
kirize kira ngusengere abadaimoni bamazisi kubera kuranga kibamenye ku imana y'abahisi kugira ngo ibishaze umusaro mu bagabo batagomba kuranga matayo ndimo kini kinyejana cyo gukora nimuvuge ngo ame tantadakake topikani ndende umunafashe gahunda y'iminota 25-30 ngasiga abantu bakiri bakicasana ariko bakaritahana rakiki mana mwisi na rya Yesu wala kaila macho yako mbele hatua kumi songa mbele simama kiume jipange sawa sawa macho yako mbele hatua kumi songa mbele akirene simama kiume jipange sawa sawa macho yako mbele hatua kumi songa mbele simama kiume mana jipange mana ya Israeli ngo babona kuko bafite ubushizi bw'amana Petro agaragaza ubushizi bw'amana Yesu arababaza ngo se abantu banitane bamwe nguri Yeremiya abandi nguri Yohana abandi nguri Eli arababaza ngo se mwebwe munitane baramubwira ngo uri Kristo Petro aravuga ngo ngomba gushira amanga hanga uri Kristo umwana w'Imana ndabasengeye ngo bashire amanga ndabasengeye abagabo bari muno sengeye abakobwa bari muno sengeye abari ibyo bari muno sengeye minisiteri sengeye badukurikiranye ngo bashire amanga bave mu burangare iyo kinigihe cyo gukora Petero arazamuka ngo bakubitane n'igitaramo cye cy'umugabo witwa Mose na Eli ngo ahite ishuri ngo ashire ubushizi bw'amanga ngo abwira Yesu ngo ngomba kubaka mbaye umwejeniyeri ubunyine yamabwira Yesu ngo ndubaka ndubaka inzu yawe niya muzehe Mose ni ya Eliya ariko Petero we nguhaye mwiriwe pete nguhaye mwiriwe pete aranga kakakaka haira sangalele warangisi alongera ashiru shizi mgama aravuga ngo watu fuga ndaundi ni Yesu buyeri zima yanzu nambasi ariko kumana yara tora nishwe aravuga ngo wahundi mwagiriraga nabi nuyu niwe wahaye ukora ibingibi kuva igisa ndategetse abantu ntibapfe mukaba bushizi bwama mubishire ndagushimiye kubwo ubutunzi bwe mu munsi wa none imbaraga zisumba zose isayinistikas tuvisa nometis hinones tekin apres ubagirira neza isi yose abazakurikirana ubutumwa mwami imana ibyo dukora nibyo bivuga mu izina rya Kristo amen nimwicare turabashimiye kudutumira muri abantu bese n'umuyobozi presidenta king na madame wawe amakuru nayo ngaho ijuru ryaryatuhaye ibyo muhaye mukora nibyo bivuga abanaziri nimureke gusinzira ibyo muhaye mukora nibyo bigomba kuvuga